andi mategeko y'ihema ry'Imana. Ibyo wabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya kabiri cyanditswe na Mose, cyiswe kuva ku gice cyaho cya 30 cyose gifatanye. Kandi uzabaze igicaniro cyo koserezaho imibavu, ukibaze mu mushita. Uburebure bwacyo bw'umurambararo bube mukono umwe, n'ubugari bwacyo bube mukono umwe, kinga n'impande zose. Uburebure bwacyo bw'igihagararo bube mikono ibiri, ukibazanye n'amahembe yacyo. Ukiyagirizeho izahabu nziza hejuru yacyo, no mu mbavu zacyo impande zose, no ku mahembe yacyo. Kandi uzakigotesha umuguno w'izahabu, ugicurire ibifunga bibiri mu izahabu, ubishyire munsi y'umuguno wacyo ku mpande zacyo zombi, ku mpande zacyo zombi abari ubishyira. Bibi byo gusesekwamo imijisho ikaremerezwa. Iyo mijisho uyibaze mu mushita, uyiyagirizeho izahabu. Ucyegereze umwenda ukingiriza ya sanduku y'ibihamya, kiba imbere y'intebe y'ihongerero iri hejuru y'ibyo bihamya, aho nzajya mbonanira nawe. Aroni ajya cyoserezaho imibavu y'ikivange uko bukeye mu gitondo, uko agiye gutunganya ya matabaza ajya yosa. Kandi nimugoroba, uko Aroni agiye gukongeza ayo matabaza ajya yosa, ibi mibavu itava aho iri imbere y'Uwiteka mu bihe byanyu byose. Ntimukacyoserezeho imibavu iciye ukubiri, ntimukagitambireho igitambo cyoswa kitagabanije cyangwa ituro ry'ifu, ntimukagisukeho ituro ry'ibyo kunywa. Aroni ahongerere ku mahembe yacyo impongano rimwe k'umwaka utashye, amaraso y'igitambo gitambirwa ibyaha cy'impongano abari yahongera icyo gicaniro rimwe k'umwaka utashye mu bihe byanyu byose. Icyo gicaniro ni cyera cyane cyerezwa Uwiteka. Uwiteka abwira Mose ati, nubara umubare w'Abisirayeli wababarwa muri bo, umuntu wese azaha Uwiteka incungu y'ubugingo bwe mwibarwa, kugira ngo badaterwa na mugiga muri iryo barwa. Iyi abari yo ncungu batanga. Umuntu wese ugiye mu babazwe atanga igice cya kabiri cya shekeli igezwe kuyahera. Shekeli imwe ingana na gera 20. Igice cya kabiri cya shekeli abari cyo batura Uwiteka. Umuntu wese ugiye mu babazwe umaze imyaka 20 avutse cyangwa isaga atura iryo turo. Abatunzi ntibasazeho, n'abakene ntibagabanyeho. Kuri icyo gice cya kabiri cya shekeli nibatura Uwiteka iryo turo ryo guhongerera ubugingo bwabo. Nuko uzake Abisirayeli izo feza zibacunguza, uzikoresha imirimo y'ihema ry'ibonaniro, zibera Abisirayeli urwibutso rubibukisha imbere y'Uwiteka, bihongerera ubugingo bwanyu. Uwiteka abwira Mose ati, kandi uzacure igikarabiro mu miringa n'igitereko cyacyo gicure mu miringa gikarabirwemo, ugishyire hagati y'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro, ugisukemo amazi. Aroni n'abana be bajye bakarabiramo bogemo n'ibirenge. Uko bagiye kwinjira mu ihema ry'ibonaniro, bajye bakaraba boge n'ibirenge badapfa, cyangwa bagiye kwegera cya gicaniro gukora umurimo wabo wo kosereza Uwiteka igitambo gikongorwa. Nuko bakarabe boge n'ibirenge badapfa, bizabera Aroni n'urubyaro rw'itegeko ridakuka mu bihe byabo byose. Kandi Uwiteka abwira Mose ati, uzende imibavu iruta iyindi shekeli 500 zishangiye ivushije,
Day n'umucagate w'amadarasini ihumura neza. Urwo rugero ni rwo shekeli 250 na shekeli 250 za kane ihumura neza, na shekeli 500 za kesiya zigerwa kuri shekeli ya hera, na hini mwe y'amavuta ya elayo ubivanga biba amavuta yera yo gusiga, amavuta yinjijwe n'abahanga aba amavuta yera yo gusiga. Uyasiga ku ihema ry'ibonaniro no kuri ya sanduku y'ibihamya no kuri ya meza no ku bintu byayo byose no kuri cya gitereko cy'amatabaza no ku bintu byacyo byose no kuri cya gicaniro cyo kosereza himibavu no ku gicaniro cyo kosereza ibitambo no ku bintu byacyo byose no kuri cya gikarabiro no ku gitereko cyacyo. Ubyeze bibi byera cyane, ikizabikoraho cyose kizaba ari icyera, kandi uzayasiga Aroni n'abana be ubereze kugira ngo bankorere umurimo w'ubutambyi. Uzabwira Abisirayeli uti mu bihe byanyu byose ayazaba amavuta yo gusiganyerejwe, ntagasukwe ku mubiri w'utari umutambyi, kandi nimukarema yanda sanayo uko avangwa na yera namwe azaba bera yera. Umuntu wese uzavanga sanayo cyangwa uzayasiga utari umutambyi azakurwa mu bwoko bwe. Kandi Uwiteka abwira Mose ati uzende imibavu na tafu na shehereti na herubana, iyo mibavu ivange n'icyome cyiza bihwanye kuremera, ubivangire kuba umubavu winjijwe n'abahanga, ushyirwe mu munyu we kugira ikindi kivangwamo ubu wera, wendeho uwusyo unoze nawo uwukoreho uwushyire imbere ya bya bihamya mu ihema ry'ibonaniraho nzajya mbonanira nawe. Uzaba bera uwera cyane, kandi umubavu uzarema ntimukiremere uvangwa nka wo, uzaba bera uwerejwe Uwiteka. Umuntu wese uzarema usa na we ngo awinukirize azakurwe mu bwoko bwe.